maze giye kinini cyane, maze giye kinini cyane waraspokus. Bakuzunga na gute. Ari muto yuko ntabwo ari cyane. Ari cyane wapi. Umva ni ibintu nkora cyane, nkunze cyane, urumva nabyagiye bimereza amafaranga. Ukora sport ukinjiza amafaranga? Cyane. Ariko buriya iyo ngiye mu kazi kanjye, akenshi nabaza gukora sport, muri njye mba numva meze neza cyane iyo mu kazi na. Mbese ntabwo ngira bya bintu byo kumva ngo ndumva naniwe, oya. Ubu mu kazi amavunane. Ndava mu kazi ndi wawundi nkuko nabyutse mu gitondo nagiye ku kazi. Reka tubasuze inshuti bakunzi mukurikiye kuba ku Sport Movement Online. Ni muri ya gahunda yacu yo kuba ku mubiri tukagira ubuzima bwiza tunyuje muri siporo. Nkuko mubibona kuri kamera zanyu, turi kumwe n'umusore yatangiye atwibwira. Ya murakoze. Aba nitwa Mandela Wilson, abanzi bazi ku izina rya Pilo. Nkaba ndi umusiporutifu nanjye nk'uko ubivuze, nkaba nishimiye kuba ndi kumwe nawe. Bro, wakoze siporo. Ya, nabibona batubwire muri comment. Mu by'ukuri umaze igihe kingana iki ukora siporo? Maze igihe kinini cyane, maze igihe kinini cyane nkora siporo. Kuko siporo nazikoze nkiri umupeti, nkiri muto. Nazikunze nkiri muto. Nazikundishijwe n'umu grand frère twageraga baga mu rugo. Nawe yakoraga siporo cyane. Atuma mbikunda kuko nakunze no gukina ibintu by'imipira, bama basket, urumva siporo ni ikintu. Namenye ubwenge mbese siporo ari ibintu nisangamo. Still now. Nicyazikora. Aha. None se ni uko wanganaga na mbere cyangwa se ni siporo zatunyungana gutyo? Abanzi baranze ntabwo nari nanganaga. Bakuzungana gute? Nari muto yuko ntabwo ari cyane. Ari cyane wapi. Gusa nari muto. Nariyongeye bitewe na siporo. Ni ugukora cyane ariko. Sasa byafashe imyaka ingahe kugira ngo ube kuwava kuri icyiciro kimwe ugere ku kindi? Ntabwo ari igihe kinini bisaba, ahubwo bisaba kubihereza igihe. Kuko ushobora no gukora imyaka itanu cyangwa imyaka icumi ugasanga undi akoze imyaka ibiri akurusha changes igaragara kurusha iyawe. So bisaba ko nyine bigirira ubihereza time wo kubifata akazi nyine ukabigira nk'akazi ukabihereza igihe cyane biraza. Uvuze kubigiramo akazi. None se urahembwa, ufite akandi kazi ukora ugakora siporo cyangwa ukora siporo akaba ari kwinjiza amafaranga? Ufite n'akandi kazi nkora kabamo amafaranga, uretse ko nabyo nyine nabyagiye bimpa amafaranga. Urumva ni ibintu nkora cyane, nkunze cyane, urumva nabyagiye bimereza amafaranga. Ukora siporo ukinjiza amafaranga? Aha, nicyo nashakaga tubwire rero. Sasa ayo mafaranga yinjira mu buhe buryo bigenda gute? Kugira n'umuntu uri hariya ukora siporo avuga ati bya nyamara nshobora kubibyazamo amafaranga. Urabona siporo iyo uzikoze neza ari igihe nk'uko kwanjye muza 2018 gutyo 2019 ijya gutangira korona itaratangira, nari mfite contract n'amashopu abiri ya Made in Rwanda bamamariza amashati yabo, makabutura barakoze ya Made in Rwanda bitewe na siporo bagashyira muri icyo gishepu cyane kabisa rikagwaho. Uri kumva ko ari ibintu bishobora kubyara n'amafaranga, of course. None se kuki atari byo wavuze ati ngemo burundu aba ari byo nkomeza kuko bibyara n'amafaranga ukagira n'ubuzima bwiza ukagira muri utwo tuzi tundi? Bimeze bite? Ni make yabatanga cyangwa se n'uko utabikunze cyane? Oya, ntabwo ari uko batanga amafaranga make, kuko iyo amafaranga baguha n'igihe ukora ntabwo ari amafaranga make cyane. Ahubwo ni uko siporo ntabwo akenshi gutwara umunsi wose. Urumva ni ikintu ushobora gukora amasaha nk'atatu cyangwa ane ukajya mu kandi kazi kawe. Ikiza ahubwo siporo njye ndumva kuri njye kuntu nayifashe namwumvisha ahubwo ari nka opportunity nagize kuba mfite ibintu siporo kintu nkunda nkaba nagikora igihe gito nkakora n'akandi kazi. Urumva iguha n'umwanya wo kuruhuka cyangwa gukora n'ibindi bintu. Aha, ni ukuvuga ngo siporo igufasha mu kazi kawe ka buri munsi, nibyo? Cyane cyane. Aha, ngira ngo abadukurikiye babashire kubyumva neza kuko turi kumwe n'umuntu ubasha kubiduhamiriza kandi bigaragara yuko hari icyo bimaze kumugezaho. Aha, urabona hari abantu batangiye gukora siporo hanyuma wenda y'umunsi birakavuga barwaye cyangwa se bakanacika n'intege kuko byabagoye. Wowe ni iki cyatumye ukomeza iyo myaka yose na n'ubu ukaba ugihagaze bwuma? Urumva byose ni ugukunda ikintu. Kuko nawe ikintu gikunda kenshi ntabwo apfa kukireka cyane, kereka ubona nta kintu kiri kugana, nta kintu uri kubona haba muri pati ya inkamu cyangwa muri bodi yawe cyangwa
bese muri mu buzima bwa bwa buri munsi so ngere sport ni ikintu cyaje kimfasha cyane aba mu buni body yanyu mvuye bana kera bamwe n'abantu bari banze ndi muto ngamaze kungana gutya nimba na nibibasha no kununga nkaba najya nsebe n'uko kwiyangira no muri mu sport ni nayifata no kwiyangira no muri mana wa okay wakora sport kandi ukaba wow mwabyumvise neza cyane aha none se mu byukuri tubwiza ukuri cyafashe iki kingana iki kugira ngo one change cyango sininduka change na gitiza ko kanya directly ariko yukoze cyane njye urumva cyo cyaje kimfasha cyane no kuntu anaho giye mbona time kandi yuko sport cyane niri kwiga cyo giye nigira kumanywa mura sport nka naruhuka na urumva uyu nari narya neza bika sometime iragufasha change izavuba cyane izavuba ugeze ku kintu tujye tubwira abantu kenshi like abashaka gukora sport hari ukora sport ariko hari no kurya recuperation soit kushaka kugabanya ibiro cyangwa se ukabushaka kongera ibiro ibyo byose bijyana n'imirire wowe se bimeze bite ni ukuvuga ngo urya cyane urya bike bigenda bite duhamya ntabwo ndya cyane ntabwo ndya cyane ariko akenshi buri mwanya ngo ndakubanye cyane ndi nko kunywa aho ni mu gihe ushaka kukongera ibiro of course aha mwabyumvise ko ushaka kongera ibiro ararya agomba kurya inshuro nyinshi ugakora na sport bitandukanye n'umuntu ushaka kugabanya ibiro ku muntu ushaka kugabanya ibiro we agomba kugabanya akarya ibiri ngombwa murabizi neza tujya tubishwanira cyane cyane abantu tujya dukorana barabizi baze kutwandikira muri comment dukomeje n'ikiganiro turi kumwe n'umusore wacu Piro kubabyibuka abo twatangiranye n'abo tutatangiye bashobora kureba ikiganiro mu by'ukuri nk'uko mumureba njyewe naramubonye numva ngize igitekerezo cyo kuba kinamuganiriza ndavuga reka mwereka abantu maybe ko hari icyo byahindura cyangwa se hari uwo byafasha kuba abona ko hari umuntu sport imaze kugira ikigezaho ha mu rwego rw'amafaranga ndetse n'urwego rwo kugaragara nyuma ya sport sasa tujya ngo tuganire ubuzima bwawe ubayeho n'ubuye na sport mfite ubundi buzima mbayemo bw'akazi nkora kanjye nako kanunze nako nshimira kubana ko nkafite naho ubundi apari ya sport ndo umuntu usanzwe nanjye mba ndi umuntu usanzwe nk'abandi icyo gishepu ntabwo cyakanga umuntu ntabwo umukanga ntabwo ujya ukanga abantu cyangwa abantu bakakubeshyaho kuri bonsa nyine biterwa n'ibyo umuntu afata ibintu bro ariko ufite ibiro byinshi ufite ibiro bingahe ubungubu ni ibice byaragabanyutse uri kugabanya ibiro nanjye ubungubu uri kugabanya mbere narutaga hano cyane narutaga hano ubu ugeze kuri bingahe mirongo icyenda bro urimo online biro 90 nawe ari kurimo oya ndi kubona urimo man genda tinye wallahi nawe urimo none se utarakora sport ufite ibiro bingahe ngo twumve na 60 wari ufite na 60 urakora sport urazamuka ugera muri 90 cyangwa warazamutse n'ubu uri kugabanya oya nize kugeza 95 cyane ngo muri nko mu kwa mbere gutyo no mwaka icyo gihe wakoraga siporo cyangwa byari bindi icyo gihe nakoraga ma aerobic cyane naguraga umwanya ariko ubu numva ngeze mbona ko nangiye kuba kugira ibiro byinshi cyane ntugateka nangire impamvu wambazaga team dufite tujya dukorana ujya umbona za Saint Joseph tujya dukorana bari abakenshi dukorana ku ma aerobic n'amaclose kugira ngo abashaka kugabanya ibiro babigabanye deni abashaka kongera n'ibiro nabo tubereka ibindi bakora aha umbwira ikintu cyiza cyane ni ukuvuga ngo abantu bakora siporo zo kongera ibiro zitandukanye n'izo abashaka kunanuka bitutandukanyiza ibyo bintu urumva umuntu ushaka gukora siporo zinashaka kunanuka ibiro akenshi ntabwo bisaba kujya mu majimu ngo ukore abantu benshi bumva ko gukora siporo ari kujya jimu ukishyura nyine ukishyura ngo jimu iki oya ushobora no kugenda kuko nk'aho dukorera dufite ahantu hanini dukorera ntabwo ari jimu ni urumva turimo gufasha abantu bakunda siporo ko tuzi akamaro ka siporo kandi buriya nta muntu tuzajya umuntu kubeshya wese wakunda siporo ahubwo icyitwa
ubunebwe kenshi umuntu wese kurumva kwa abantu yadura kumva yifuje kwame yamena urya nkanje ariko bitewe n'ubunebwe bikamunanira kandi buri kintu cyose wagipanze nabo gabo n'umwanya wa sport cyane rwose nanye n'umwira kugira ngo mfite akazi nkora kandi ndagakora de na sport nkazikora kurumva hari rero ama gukora dukora ama aerobic ama close twekane izindi exercices ushaka gukora uri mu rugo kuko nago uri munsi dukora aya minsi dukora iyo tutakoze muri iyo minsi naho ushaka kwikoresha uri mu rugo twakwiga ama exercices uri bukore uri mu rugo kugabanya ibiro byawe ushaka no kongera ibiro tukwerekana ibyo ukora byose biba bihari turabibereka aha turagira ngo none udutandukanyirize like wenda n'urugero nkanje ndashaka sport zo kugabanya ibiro ndakora iziye izukora wakora ama aerobic cyane ama aerobic cyane nama close aha cross cardio yeah. Wow aha n'ubizi of course n'ubizi cyane of course yeah aho ni kumushaka kugabanya ibiro none kumushaka kongera ibiro sasa umushaka kongera ibiro urumva akenshi umuntu nanjye bava mu biro byazamutse nagiye nkora amapuri cyane simbuka n'imigozi mu majimu nkurura n'amadisike ibintu nk'ibyo ariko ugapeza ibiro ariko buriya icyiza ni uko byose wabivanga ukaba ugira igihe cyo gukora jimu n'icyo gukora ama aerobic icyo gihe si ubwo ntibyatuma utajya ku cyifuzo cyawe byose urabipangira ushaka gukora nimba ushaka kuzamura ibiro ushaka gupanga iminsi ushaka gukora iminsi ine nkora kuri ku biro then indi minsi ibiri nkora ama aerobic kugira ngo umubiri wawe umere neza kuko nanone ubaye munini cyane agiye bitari byiza cyane all right bamwita piro twaganiriye byinshi kuri sport ariko se ni mu sport uri umuntu bro cyane nk'abandi ba ugiciringa gute mu gihe kitari cya sport wishimara gute n'inshuti zawe man mfite inshuti zanjye nyinshi baranze ndi n'umuntu ugira blag ubona uko wenda ushaka kumbona ukabona ndi muri serious cyane ariko iyo ni mu nshuti zanjye kenshi ndaciringa bya tanu ntabwo bakanga wapi n'abandi b'abasore abenge musore cyane ku buryo ujyayo mukaba kane ntabwo mba umwana cyane nakubona ko nanjye ndimo niyo musohokanye n'urugero wenda ntabwo bikibaho kubera corona ariko usanga cyari cyo gusohoka hari igihe wagera ku muryango bakakubyimba bro ugiye nko muri club n'urugero wowe biba bimeze bite kuko nzi ko imyaka yo kujya club nyifite numva nta muntu urambyimba nta muntu urakubyimba ariko si uko we si uko n'ubundi ni uko imyaka n'ubundi ya club manyifite ntabwo ari ukubera ku rookie yawe iyo twasutse ntabwo twaba dufite ibintu by'akavuyo na turacininga bisanzwe nk'abandi batukitaye kuko iga siporo ikwigisha ibintu byinshi na disipuline ntabwo kuba ndi umusore uri cyangwa ntabwo bivuze ngo ngende niyenze ya siporo ikwigisha disipuline kandi ni nka famiye abantu dukorana siporo akenshi nabo tuba tunari kumwe akenshi muri life yanjye akenshi aha wakunze kugaruka ku bantu mukorana na siporo ufite timu bigimeze bite tubwire tujya dukunda kubona wambaye amaburandi yo kubaka umubiri ese bimeze bite tubwire ya dufite timu yo kubaka umubiri abenshi bajya bambara amatisheti njya nambara ni timu tumaranye imyaka nk'itatu dukora aba ni kampani nayo turakora na hongo Saint Joseph aho kicukiro Saint Joseph abahazi barahazi n'umuhanda umana akasoma tibe bya Saint Joseph ni timu tumanye igihe kinini dukorana urumva dufite ibyo bugenge nabo dukoranamo ni timu nini kandi urumva abantu baho benshi ni urubyiruko biroroha rero ko twese twisanganamo tukaba inshuti urumva ni nka famiye ya kabiri umuntu aba afite aha mwabyumvise ko siporo ari ikintu cyiza kandi cy'ingenzi ku bantu bifuza gukora siporo tujye kubagira inama hari umuntu uri hariya wabonye ikiganiro akaba yabikunze yakunze na shepu yawe n'urugero hari n'abavuga ati bro uramamaza dushaka kukugana babwira abo bantu ese ibyo biro cyabikora babishatse se bakubona bate byo kwamamaza yego ni ugusura imbuga zanjye imbuga zanjye cyangwa ugasura imbuga za ziyo timu dukorana yo kubaka umubiri hashitagaba kubaka umubiri byose ubisangaho amakontakiti yacu aba ariho naho dukorera uwabona ushaka n'andi makuru turayaguhereza ni imbuga zacu facebook ni hashitaga kubaka umubiri na instagram byose ni kimwe
na Twitter bose nizina kuba ku biri Steve n'umuntu ushaka kuba joininga yakunze sport zanyu niho yabasanga cyane okay mwabyumvise ndizera ko nta bundi butumwa mukeneye burenze ubu kubashaka ku joininga ni Saint Joseph waba joininga mukora kangaye mu cyumweru dukora dukora gatanu gatanu mu cyumweru aha wow ndumva muri aba sportifu buzuye kabisa mwabigize akazi nta kazi wow ni wa okay n'amafaranga agenda abonekamo of course nkuko wabitubwiye gace gace araboneka amafaranga yes aha ikibazo sasa nshaka kubaza umvuza rya ryari gukora sport aha ndi nyine umuntu ngo nari munshaje uko numva sport n'abantu bakuru barazikora ahubwo yenda no ningira mu myaka yenda za bukuru ari byo nazajya nkora ariko nzafata time nari aga sport ni ukuvuga ngo sport ni ubuzima bwawe bwose bro kubera iki why not why sport kuko nta muntu nakusobanura nta muntu utifuza gukora sport buryo ahubwo abantu bose okay hari umushaka atabuze umwanya ariko ntabwo nyabyemera cyane buriya cyane kuko buriya ana abantu je mbanze tuba tuzanye baba bakora akazi kabo full day rwe mu kazi ariko tukaba tujya ahantu buriya muri sport urumva rero sport ni ikintu gifite akamaro mu buzima bw'umuntu abizi bo barabizi iyo ukora sport umubiri wawe umeze neza gutekereza neza kandi ahuye sport ni nka famiye ubonye ni famiye ya kabiri urumva ugasanga rero tuba mu isi y'ibibazo urumva nk'iyo teamwork dukorana iyo ufite umuntu afite ikibazo turamufasha urumva ubonye ni famiye ya kabiri va mahirwe nkaye ngaho wayirengagiza bro kabisa oya ni ibintu by'imishiha kumva utameze neza mu gihe wakoze siporo babwiye nakubwiye siporo ikwishana discipline ibyo abantu benshi bashobora kuba wenda babona kundi serious kuba batuma tipe ashobora kwenda nawe ari umuntu ari njye mba muri life y'amahoro cyane kuko siporo nza agaciro kayo aha all right mwabyumvise neza dukomeza n'ikiganiro cyacu turacyari kuri siporo nicyo cyatuzinduye n'abadukurikira badukurikira kubera ko bakunda siporo ya ndakeka ntibeshye ikindi kibazo wenda numva nakubaza famiye yawe abo mubana cyangwa se naho ugenda babifata bute barabyishimira famiye nje nawe ngira nanjye dutangiye ikiganiro nakubwiye ni amagrafe nagiraga muri famiye nawe yari umutoza bamuzi za la Paris yari igihe ni umutoza bamwita yarabiretse yaragiye n'agakiri inaha ariko yatoje za la Paris njyaga ngiye ndo umupeti ngiye kumureba dutashe mwatumye nkunda ibintu byo gukora ama sport ama gym ama close ibintu nk'ibyo urumva na famiye yanjye nawe akanga ni ukuvaho kugira ngo ukore sport se bigusaba umuntu ukumotiva yego nibyo mbyumvise neza oya ntabwo bivuga ngo bisaba umuntu ukumotiva cyane njewe ubuntu wese afite inzira z'ubugenge mu kintu njewe ubwo inzira nanyuze n'abandi barunzi baje muri siporo ariko kwenda nongera n'abamotive ahubwo ari uko bamaze kunya agaciro k'iyo siporo yes ni ukuvuga ngo icyambere ni ukumenya icyo iyo siporo kimaze muri wowe aha mwabyumvise neza ikintu cyambere kugira ngo ufate umwanzuro wo gukora siporo ni ukumenya icyo iyo siporo imariye umubiri wawe bro si ibyo se hari ikindi nawe waba utavuze aho ushaka kubwira abantu icyo nashaka kubwira abantu cyitwa siporo siporo ni ikintu ukora muri wowe wumva wishimye kandi ni ikintu kuko wumva isi uko iri kugenda itera imbere ni nako ibintu byose bigenda bizamo n'amafaranga siporo bizi tuvugana ni ikintu gisigaye kirimo amafaranga abantu benshi barabizi ni nabitange nanjye nzi ko ari ibintu nzajya nikora nikunde ariko right now ni ibintu bimaze kugira amaofa menshi ibyerekeye akazi barashaka ngo mbamamarize n'ibindi bigo runaka mugakorana wadutoza gute ibintu nk'ibyumva siporo ifite akamaro cyane rero nko ku rubyiruko akenshi siporo ntabwo barayigira nka bizinesi bo cyane bumva ko arimo kwishimisha gusa kandi buri kintu cyose ugikoze ukabona kijemo abantu benshi ikintu iyo utekereje neza akenshi usanga gishobora kuzamo amafaranga ngende bararikiye rero bazaze dukore siporo ntawe duheje se dukora Saint Joseph nababwiye cyangwa kuno mwanda se wa Sonatube hafi imodoka ziparika zitwara abantu zo z'amabisi cyangwa kibuga kiri hariya no dukorera akenshi tuzaza ku wa kabiri ku wa gatatu ku wa kane ku wa gatanu na dimanche dukorera kuri Stade Amahoro timu yacu tuba twambaye imipira tuzajya tubone yo kubaka umubiri tugendanye nta kintu bisaba nababwiye ni famiye siporo kabisa aha urakoze cyane gusa dusoza hari ikibazo njya nkunda kubaza abantu like n'inshuti zanjye nkunda kukibabaza
ku myaka ufite singeze nyikubaza wina nuza kumva ari ngombwa yitubwira ariko ibyo byose tubona ntago uri umwana cyane ntago uri umwana of course turagira ngo tubwire nirihe somo wasangiza umuntu ugukurikije umaze kubona muri ubuzima isomo na sangiza abantu bari kunkurikira nuko sport na yereka ndi kubabwira sport ni ikintu kimfitiye akamaro kanini cyane napfa no kureka izi saha kuko nzi ubyo nayitangiye nzi n'uburyo imaze kungeza urumva nabwiye tinjira kandi kazi nkora ko ku Rwanda ariko buriya iyo ngiye mu kazi kanjye akenshi nabaze gukora sport muri njye mba numva meze neza cyane iri mu kazi na mbese ntabwo ngira bya bintu byo kumva ngo ndumva naniwe oya ndumva mu kazi amavunane ndeva mu kazi ndi wawo ndi nkuko nabyutse mu itoro nagiye ku kazi so urumva sport ni ikintu nakoze kinjirira akamaro muri njye kigera naho kitangira kunyingiriza amafaranga muri njye urumva ni ikintu niyo natakora ako kazi kandi ishobora no kununga muri make tuvuga ngo sport is life sport ni ubuzima right yeah chuti mudukurikiye tujya dushimira umutumirwa wacu tumubwire ngo komerezaho komerezaho ntuzarekere hanyuma ukomeze ushishikariza n'abandi bantu benshi gukora siporo kuko wowe amahirwe ufite wamenye ibyiza bya siporo turagushimiye cyane kubajya cyakubamubonye mushobora kuri andi ma video yiwe kuri kuwa kumubiri kuri YouTube arahari ariko reka abantu uburyo bashobora gukora ama exercise atandukanye reka tubashimire maybe ko tuzahura ubutaha wena turi kuvuga ku bindi bintu bitandukanye ariko of course siporo is the best niyo ya mbere niyo iba yatwicaje hano niyo yatumye tubyuka dukora sport tudama exercise atandukanye turagira ngo tubashimire tubonane ubutaha murakoze cyane.